uyu munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ngiye kugaruka ku gice cya kabiri cy'amagambo yavuzwe na Aliko Dangote. Aliko Dangote rero ni umuherwe w'umunyafurika yavukiye muri leta ya Kano muri Nigeria ku itariki 10 mata mwaka w'1957. Ni umushoramari rwiyemezamirimo, ni umugiraneza, niwe washinze Dangote Group. Umutungo we ubarirwa muri miliyari 12 na miliyoni 300 by'amadolari y'Amerika. Ari ku mwanya w'191 n'umwe mu bakire bose b'isi, akaza ku mwanya wa mbere muri Afurika yose. Afite abana batatu barimo Halima Dangote. Yavukiye mu muryango w'abacuruzi. Se yari azwi mu gace yari atuyemo kuko yacuruzaga umuceri. Dangote yize kaminuza mu ishami ry'ishoramari n'ubucuruzi mu gihugu cya Misiri. Akirangiza kaminuza ku myaka 21 gusa y'amavuko, Dangote yagujije nyirarume amadolari 300,000 ngo atangire kuyikorera. Iyi nguzanyo yayishoye mu bucuruzi bw'ibikomoka ku buhinzi muri Nigeria. Iyi business yaragutse Dangote atangira gutumiza ibicuruzwa by'ibinyampeke mu mahanga. Mu gihe kitarenze amezi 3 yari amaze kugera ku 10,000 by'amadolari. Yakoraga ibyazi neza kandi akunze. Yahise yishyura ideni ryamufashije gutangiza business. Uyu muherwe rero w'umunyafurika yemeza ko kuva mu bwana bwe indoto ze zerekezaga ku kwikorera. Avuga ko akiga mu mashuri abanza yakinishaga gukora ibintu bijyanye na business. Yigeze kubivuga ubwo yari kuri televiziyo agira ati: ndibuka nkiri muto mu mashuri abanza naguraga ibisuguti ngatangira kubigurisha mu rwego rwo kubona amafaranga. Tekereza umwana wari uri mu mashuri abanza agatangira gucuruza ibisuguti kuri bagenzi be. Ikintu cyitwa ubucuruzi cyari kimuri mu maraso. Kuri we ngo icyo gihe yari yishimye cyane gukora business, ndetse na n'uyu munsi ngo niko bimeze. Dangote avuga ko adashobora kwibagirwa igihe yatangiraga kwikorera afite imyaka 21 gusa y'amavuko. Yatewe imbaraga n'inyungu yabonye mu mezi 3 agahita kuba igishoro inshuro zirenga 3. Uwo ari we wese rero yungutse aka kagende ntabwo yasubira inyuma, yabona ko inzira ari nyabagendwa agakomeza. Dangote nawe yarakomeje yagura ibikorwa, yaje kujya mu bucuruzi bw'isukari, akayitumiza mu gihugu cya Brazil, acuruza umuceri yatumizaga muri Thailand. Hanyuma mu mwaka w'1977 yashinze uruganda rukora ibyo yatumizaga mu mahanga. Ashinga uruganda rukora umunyu, isukari n'amafu. Icyo gihe rero yari asezeye gutumiza ibintu mu mahanga, atangira gucuruza ibicuruzwa bikorwa n'uruganda rwe. Dangote mu bintu yakunze kunenga cyane, yanenze abantu babika amafaranga menshi mu mabanki aho kuyashora mu mishinga yunguka kandi yungukira rubanda. Guharanira kwagura ibikorwa bye rero byamuteye gushinga business ikomeye igizwe n'inganda zitandukanye za sima, peteroli ndetse na gaze, harimo n'izikora ibiribwa. Uruganda rwa sima rwonyine rwazamuye inyungu ya Dangote ho 40% mu mwaka wa 2015. Ikinyamakuru Forbes kivuga ko nibura 53% bya sima icuruzwa muri Nigeria ikorwa n'uruganda rwa Dangote. Uyu munyafurika rero w'umuherwe afite uruganda rw'isukari rwa kabiri ku isi mu gutanga umusaruro mwinshi w'isukari. 25% by'imari iri ku isoko ry'imari n'imigabane rya Nigeria ni ya Dangote. Ibi byose rero nibyo byahise bimugira umunyafurika w'umuherwe kurenza abandi. Yagiye anahabwa ibihembo bikomeye cyane bijyanye n'umushabitsi wabigize umwuga. Amaze guhembwa nk'umuntu ufite uruganda rwa sima rukomeye muri Nigeria muri 2005, yatangiye no kwagura ibikorwa bye ku buryo buhagije. Muri 2017 yaguze amariba ya peteroli na gaze mu mujyi wa Lagosi. Ibi byatumye rero ahaza abatuye Nigeria peteroli na gaze, ndetse atanga n'umusaruro ucuruzwa ku isoko mpuzamahanga. Kugeza uyu munsi Dangote niwe muherwe uyoboye abandi ku mugabane wa Afurika. Afite ibikorwa bibarirwa agaciro ka miliyari hafi 20 z'amadolari y'Amerika. Kampani ya Dangote ni rwo rwego rw'abikorera rukoresha abakozi benshi muri Nigeria no mu burengerazuba bwa Afurika. Igihe gishize yigeze no kumvikana avuga ko ashaka kugura ikipe y'umupira w'amaguru ya Arsenal.
nubwo aya makuru yacecetse ariko hari ibivugwa ko atarava ku izima. Nta kuntu rero uyu muherwe atatugeze igice cya kabiri cy'amagambo yahindura ubuzima, nagerageje kuyahuza nayo twagarutseho mu gice cya mbere kugira ngo byuzuzanye. Dangote yigeze kuvuga ngo nizerera mu gukora cyane. Gukora cyane kuri we ngo ni rimwe mu mabanga yo kugera ku nsinzi. Yaranavuze ngo ibanga ry'insinzi rihera mu gukemura ibibazo byawe no gufasha abandi gukemura ibyabo. Dangote yaravuze ngo nubatse ubwami mba umukire wa mbere muri Afurika muri 2008. Ariko ibyo ntabwo byabaye mu ijoro rimwe gusa, byansabye imyaka irenga 30 kugira ngo ngere aho ndi uyu munsi. Urubyiruko rw'iki gihe rwifuza kumera nkanjye ariko barashaka kubigeraho mu ijoro rimwe gusa. Ntabwo byavamo, ntibizanavamo, ntabwo wakira mu ijoro rimwe. Ugomba kuzamuka gahoro gahoro kugira ngo ubake ubucuruzi bukomeye. Uhera ku bintu bito uzamuka usatira ibinini, bikajyanirana no kwihanganira imvune no kugira intego. Uwo ni Dangote ukubwira gutyo. Dangote yaravuze ngo ikosa ugomba kwirinda gukora yaba mu bushabitsi no mu buzima rusange ni ugufata icyemezo mu bihe bibi. Ubuzima buhoramo ibyiza n'ibibi. Kuri Dangote ikosa ugomba kwirinda gukora yaba mu bushabitsi no mu buzima rusange ni ugufata icyemezo mu bihe bibi. Nka cya gihe wahombye, burya igihe cyose urakaye, igihe ubabaye, igihe ufite umujinya, ujye wirinda kugira ikintu ukora, wirinde no kugira ikintu uvuga. By'akarusho, ntuzigere ufata icyemezo icyo ari cyo cyose mu gihe uri mu bihe bibi. Yaravuze ngo buri gihe jya ureba ibigifite amahirwe yo kurokoka aho guhanga amaso cyane ku byo wahombye. Buri gihe jya ureba ibisigaye aho kureba ibyo wahombye. Ku bantu benshi iyo imiryango imwe n'imwe ifunzwe, umwanya munini bawumara kuri ya miryango yafunzwe ntibabashe kubona indi miryango yafunguwe igifite amahirwe yo kurokoka. Buri gihe rero jya ureba ibigifite amahirwe yo kurokoka aho guhanga amaso cyane ku byo wahombye. Ibyagiye biba byagiye, ni nko guhora utekereza ku byahise. Buri gihe rero jya uhora uhanze amaso ibishobora kurokoka aho guhora uhanze amaso ibyamaze kugenda. Dangote yaravuze ngo sinyanduhuka kugeza igihe hari icyo nagezeho. Kuri we nta mpamvu yo kujya kuryama kugeza ugeze ku bintu bitanga umusaruro. Uyu mugabo yaravuze ngo ibihe bikomeye ntibiramba ariko abantu bakomeye bo bararamba. Aranavuga ngo niba udafite intumbero uriho igice. Niba udafite intumbero, udafite intego, uriho utariho. Uyu mugabo yashimangiye rya jambo dukunda kuvuga, inkuru mbi ishobora guhinduka inkuru nziza bitewe n'indorerwamo uyireberamo. Burya mu buzima nta wamenya, ibyo wita ibyago bishobora kuvamo amahirwe akomeye, kimwe n'uko ibyo wita amahirwe bishobora kuvamo ibyago bikomeye. Ushobora kurwara ntubone uko ujya nko mu kazi, ariko muri wowe ukaba uri gutekereza ko kuba urwaye hari impamvu, kandi impamvu nziza wasanga ari amahirwe Imana yagucishijemo yo kukurinda ibibazo wari guhurira mu nzira ujya mu kazi. Ni urugero, buri kimwe cyose kikubayeho haba hari impamvu, upfa kuba ugihumeka w'abazima. Dangote yaravuze ngo igihe cyose ugize icyo ugeraho ujye usubiza amaso inyuma ushimira ababigizemo uruhare. Burya buri kimwe cyose wageraho kuri iyi si hari abantu baba barabigizemo uruhare. Nugira rero icyo ugeraho ujye usubiza amaso inyuma ushimire na babandi babigizemo uruhare. Yaravuze ngo nukomeza kumvira ubwoba bwawe uzarinda upfa utazi uko ubushobozi bwawe bungana. Aranavuga ngo guhatana ni byiza mu bushabitsi. Icya mbere biryoshya umukino w'ubucuruzi, icya kabiri bituma uba rwiyemezamirimo uhamye. Iyo utabasha guhatana mu bushabitsi
biragoye ko abarwiyemeza mirimo hamwe iyo udafite abantu muhatana guhatana rero ku rundi ruhande ni byiza mu bushabitsi uyu mugabo yaravuze ngo ntukabe nka babandi babika amafaranga ku makonte bakayuzuza amafaranga yawe yashore mu mishinga ibyari inyungu yabishimangiye neza ntukabe nka abandi banyafurika babika amafaranga ku makonti bakayuzuza amafaranga yawe yashore mu mishinga ibyari inyungu iri ni ryo banga ubundi rya mbere data ufite imitekerereze njyabukire amafaranga yafata nk'imbuto uteruka zasarura data ufite imitekerereze njyabukene amafaranga yahunika kuri banke banke zikayacuruza ibi rero bikiza banke ntabwo bikiza nyiri mafaranga hanyuma Dangote yaravuze ngo mu byo ukora byose haranira kuba mwiza muri byo amahirwe azagukurikira ni nka bya bindi dukunda kuvuga byo kunoza akazi noza akazi amahirwe ubwayo azagukurikira amafaranga akurikira akazi kanoze iteka nujya mu kazi kajye muharanira kukanoza kuruta uko ukajyamo mu mutwe wawe uri gutekereza amafaranga iteka ryose iyo wanogeje akazi ibihembo biragukurikira icyo waba ukora cyose haranira ko nta wagusimbura amahirwe ubwayo yo azizana ntuzanamenya nuko byagenze Aliko Dangote yaravuze ngo igakureba ibyo abandi batabona wizere ibyo badatekereza ugerageza ibyo babona nk'ibidashoboka aranavuga ngo kubaka izina birakomeye ariko kurisigasira birakomeye kurushaho Dangote yaravuze ngo nyuma y'urupfu rwanjye ndashaka kuzibukwa nk'umunyenganda wari ukomeye muri Afurika yose kandi niko bizagenda koko Aliko Dangote yaravuze ngo igihe kimwe sogokuru yigeze kumbwira ati roho y'ubucuruzi si ugukorera amafaranga ahubwo roho y'ubucuruzi ni ugushimisha abakiriya bawe iyo niyo roho y'ubucuruzi niba uri umucuruzi haranira gushimisha umukiriya wawe kuko umukiriya niwe ukugize igihe kimwe sogokuru yigeze kumbwira ati roho y'ubucuruzi si ugukorera amafaranga gusa ahubwo roho y'ubucuruzi ni ugushimisha abantu ni ugushimisha abakiriya bawe yaranavuze ngo nta gihe nyacyo cyo gushora imari kiruta none nta gihe nyacyo cyo gutangira ubushabitsi kiruta none aranavuga ngo mu gihe ushaka kuzamura urwego rwa rwiyemezamirimo ukwiye kugira uwo ugenderaho yawo mu muryango wawe cyangwa uwo ahandi ugomba kugira umwarimu mu bintu byose ugiyemo ugomba kugira umwarimu ugomba kugira umuntu urebera kuko ngo birafasha kumureberaho ntibivuze kumwigana Dangote yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana uyu munsi yaravuze ngo ntugakore ikosa ryo gutakaza icyizere cyawe hejuru y'ibintu bitaguhindurira ubuzima aranavuga ngo niba ukunda umuryango wawe uzashakisha uko wubaka ubwami bwawe kurusha uko wakubaka ubwami bw'abandi uzakore ushakisha uko wubaka business yawe kurusha uko wakomeza gukorera abantu umuryango wawe ntiwazungura akazi kawe ariko wabasha kuzungura business yawe iteka ryose rero nutaha ntukicare ngo urebe televiziyo ahubwo umwanya wo gukoresha utekereza uko wakwikorera niba utarabitangira mu magambo yose Aliko Dangote yavuze muri kice cya kabiri kanyasoreze kuri iri ngiri Dangote yaravuze ngo nahitamo gukora nkatsindwa aho kutagira icyo nkora kutagira icyo ukora nibyo bibi cyane kuruta gukora ugatsindwa uwatsinzwe byibuze yabonye uko bikorwa yakuyemo isomo ariko utagize icyo akora aracyari mu gihombo utagize icyo akora ntacyo yize nta n'icyo yagerageje ni nka bya bindi bavuga ngo gerageza utsindwe ariko ntugatsindwe kugerageza uwatsinzwe kugerageza nta n'ikintu na kimwe yize aracyari wa wundi ariko uwagerageje agatsindwa byibuze yakuyemo isomo